السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Shimini kuzo bikuriya Allah subhanahu wa ta'ala amma huruni mijisha bisakare kunhu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wena be nabasanyira ngendobe nabazamukurikira mu byiza kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe yatugirira impuhwe akadushyira mu bagaragu beza. Allahumma amin. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, ni cya kiganiro cyacu kivuga ku mateka y'intumwa zabanjirije intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Uyu munsi rero tukaba turi buze kuganira ku yindi ntumwa Allah subhanahu wa ta'ala yashyize mu rutonde rw'intumwa. Nawe nta wundi ni uwitwa Dhul Kifl. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, mu gutangira reka tubanze dusobanure ma ma'ana Dhul Kifl. Dhul Kifl uyu mugabo rero iri zina ntabwo ari izina rye bwite, nubwo Allah subhanahu wa ta'ala yarikoresheje nka sifa cyangwa se nk'umutako bitewe n'ibikorwa yakoraga biba ngombwa yuko yitirirwa Dhul Kifl. Ahubwo abamenyi babivuga mu buryo bubiri. Hari bamwe bavuga yuko yitwa Bishra, amazina ye bakaba bavuga yuko yitwa Bishra, ariko nanone hari abandi bavuga yuko yitwa Hazqil cyangwa se Hizqil, cyangwa mu Kinyarwanda bavuga ngo ni Ezekiel. Ariko ibi ntabwo intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yigeze ibisobanura, cyane yuko ari ubushakashatsi bw'abamenyi b'amateka y'idini yacu Islam. Ariko ntaho tubisanga mu gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se mu mvugo z'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ari nayo mpamvu natwe turi bukomezanye n'iri zina rye Allah subhanahu wa ta'ala akoresheje mu gitabo cye ari ryo Dhul Kifl. Dhul Kifl bisobanura sahibul hadd wan nasib, ni wa wundi ufite amahirwe cyangwa se umunyamahirwe cyangwa se uwahawe igeno runaka. Ibi rero nibyo bisobanura izina Dhul Kifl. Dhul Kifl rero ninde? Dhul Kifl huwa an-nabiy الذي لم يذكر الله سبحانه وتعالى عنه كثيرا، حيث لم يذكر نبوته بالتفصيل ولا حتى القوم الذي أرسل إليه. ويذو الكفر يرو الله سبحانه وتعالى نهابقو يجيز سبحانه رمتك مبجب رامبوية مجيطة وجيطة القرآن ndetse nta n'imvugo nyinshi zinwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zisobanura neza uwo ari we cyangwa se abantu yoherejweho. Ahubwo duhazwa gusa n'ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yamuvuzeho mu gitabo cye gitagatifu, aho yavuze ibisingizo bye cyangwa sifa ze, ndetse anamuvuga no mu mubare wo intumwa Allah subhanahu wa ta'ala yagiye agaragaza mu gitabo cye gitagatifu. Allah subhanahu wa ta'ala atubwira muri Qur'an, aho atubwira amateka ya Yuba alayhi salatu wa salam, aravuga nanone uburyo uyu Dhul Kifl yaje akurikira. Allah aratubwira ati wa ayyuba idhnada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamu rahimin. Izo aya twagerageje kuziganiraho mu mateka ya Ayyuba alayhi salatu wa salam, kugeza ubwo Allah avuga mu Dhul Kifl aravuga ati wa ismaila wa idrisa wa Dhul Kifl wa kullu min as-sabirin, ndetse na Ismail, ndetse na Idris, ndetse na Dhul Kifl, aba bose Allah subhanahu wa ta'ala bashyize mu tsinda ry'abihangana. Ibi ni bigaragaza yuko uyu nawe yari mu mubare w'intumwa za Allah subhanahu wa ta'ala, kubera yuko Allah we ubwe ni we wamuvuze cyangwa se yavuze izina rye mu mazina y'intumwa. Nanone Allah subhanahu wa ta'ala akomeza aravuga ati wa adkhalnahum fi rahmatina, ndetse aba bose Allah subhanahu wa ta'ala yabashyize mu mpuhwe ze cyangwa se mu byiza bye muri aljanna ye, kubera yuko innahum min as-salihin, bitewe yuko aba bagabo bose Allah subhanahu wa ta'ala yavuze bari mu bakozi beza cyangwa se abakora neza, ndetse banashishikajwe no gukora ibikorwa byiza bishimisha Allah subhanahu wa ta'ala.
ذو الكفل ديرو عاش وسكن في بلاد الشام ويذو الكفل ديرو يبا يشانغ وسيفوتس ندتس أنتورا مجهوغو تشا سيريا كان الله سبحانه وتعالى كوى رمفوزه يوكو إنهم من الصابرين تنغى سيذو الكفل كل من الصابرين هل يمانفو الله سبحانه وتعالى كوى مفوغه يوكو يري أمي مبيها أنغانا مريزي آت كوى فوزتي وإسماعيل وإدريس وذو الكفل وكل من الصابرين الله سبحانه وتعالى رافتي إمهانفو زي كان زفتك زوكو تنغى سيذو يا رشيزي ويذو الكفل ممغارة كوى الله سبحانه وتعالى بيها أنغانا icyambere ni byiza yuko tubanza tukaganira ese kam anwa'u sabr kugira ngo ubashe gushyirwa muri babandi bihangana ese ni ibihe bice bigize ukwihangana kugira ngo nawe umwisilamu ubashe kwitekerezaho ubashe kwireba uvuga uti ese ngewe nshobora kuba naba ndi mu muryango wa babandi bihangana cyangwa se ntabwo nshobora kuba nabarizwamo inwa muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aratubwira muri hadithi ye itandukanye aravuga ati asabru igira ibice bikurikira icya mbere ni ibice turi buze kuganiraho ni ibice bine icya mbere ni asabru ala ta'at kwihangana nu kwihangana wumvira ya mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala kubera yuko ibyinshi Allah subhanahu wa ta'ala tubuza akenshi usanga bigoranye akenshi usanga bidashimisha akenshi usanga ari bya bindi twifuza bityo rero ugasanga kumvira Allah subhanahu wa ta'ala ubwabyo bisaba kwihangana urugero ruto twafata ni nk'ukora amasengesho atanu ku munsi as-sala gusari salatul fajr ntabwo ari ikintu cyorohera buri wese niyo mpamvu kugira ngo ubashe kubaha iryo tegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ubashe kwihanganira ibitotsi ukabyirengagiza ukihanganira izindi ngorane zose ushobora guhura nazo imbeho rimwe na rimwe kugenda mu gicucu cyangwa se kugenda ahantu ubona yuko hatari umutekano uhagije ibyose ubikora bitewe yuko wihanganira kumvira amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala icyakabiri bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala asabru ala almaasi no kwihanganira cyangwa se kwihangana mu kudakora bya bikorwa bibi bibabaza Allah subhanahu wa ta'ala ibi rero birumvikana biranasobanutse neza yuko ibikorwa byinshi Allah subhanahu wa ta'ala tishimira akenshi usanga ari byo abantu bakunda cyangwa se abantu bumva bifuza gukora mu busambanyi cyangwa se ibinyoma amahugu ibi byose ni ibikorwa buri muntu wese aba yumva yakora bitewe yuko akenshi abenshi bavuga yuko binaryohereye ariko ibi byose Allah subhanahu wa ta'ala arabizirije kandi kubikora no guca ukubiri nibyo Allah subhanahu wa ta'ala yategetse ari nawo mpamvu rero asabru ala almaasi ubagomba kugira ukwihangana kuri bya bindi umutima ushaka gukora ariko ukanga kubikora bitewe yuko uzi neza ko nubikora biri bukugwishe mu cyaha kandi biri bubabaze Allah subhanahu wa ta'ala icya gatatu bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala asabru ala aqdarillah no kugira ukwihangana kwigeno rya Allah subhanahu wa ta'ala Allah we muri mu nkingi z'ukwemera cyangwa se mu byo twita arkanul iman inkingi z'ukwemera harimo al iman bil qadari khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala n'ukwemera igenero rya Allah subhanahu wa ta'ala ukemera yuko buzima bwose ubayeho bwaba bwiza cyangwa bubi bugenwa na Allah subhanahu wa ta'ala icyari cyose cyakubayeho cyose umenye yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe ubishaka unabigenda kugira ngo bibashe kukubaho bityo rero nta handi ushobora kwirukanyira cyangwa se nta wundi wasaba ubufasha no kugira ngo akuvane mu igeno ryawe ubona ko ritagushimishije usije kuzamura amaboko usaba Allah subhanahu wa ta'ala igeno rero ntabwo ari ikintu cyorohera buri wese cyane yuko hari igihe muri ubu buzima tubayemo usanga ubuzima bushaririye utagenda neza ugatekereza yuko igeno ryawe Allah subhanahu wa ta'ala aguhaye igeno ritari ryiza bityo rero muri icyo gihe cyangwa se muri umwanya ugomba kwihangana rya geno Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye uko ryaba rimeze kose ni naho mpamvu rero uyu mugabo Zulkif ibi byose cyangwa se mu buzima bwe bwose yagaragaje ukwihangana kuri hejuru ni naho mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala amushyize mu bihangana Allah aravuga ati wa Isma'ila والله رفقت تبيت وإسماعيل وإدريس وذا الكف كل من الصابرين نمرين آية الله سبحانه وتعالى رفقت واذكر في الكتاب إسماعيل واليسع وذو الكف وكل من الأخيار إنين آية كبري الله سبحانه وتعالى قرق زنانون أيوم وذو الكف
kandi nanone akamushyiramo ya mibare y'intumwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aravuga ati wadhkur fil kitabi Ismail, nimwibuke mu mateka ndetse no mu bitabo bya Ismail alayhi salatu wassalam ndetse na Ilyasa, n'uyu nawe n'intumwa Allah subhanahu wa ta'ala tuzaganiraho mu bihe bikurikira. Allah subhanahu wa ta'ala agakomeza akavuga ati wadhulkif, ariko nanone nimusome amateka ndetse n'ibitabo bivuga kuri dhulkif. Aba bose Allah subhanahu wa ta'ala bavugaho yuko wa kullu min al akhyar, aba ni intoranywa cyangwa se aba ni intumwa za Allah subhanahu wa ta'ala zatoranyijwe mu bandi. Mbese ni ukuvuga yuko aba bagabo ntabwo ari abagabo basanzwe, ahubwo Allah subhanahu wa ta'ala yabatoranyije ndetse anabagira abatoni kurenza abandi bantu bose. Ibi rero ni ibigaragaza yuko uyu dhulkif ni intumwa Allah subhanahu wa ta'ala, ariko nanone ntabwo twabasha kujya kure ngo tuzane ibisobanuro birebire cyangwa se dufate amateka Allah subhanahu wa ta'ala atigeze amuvugaho mu buryo burambuye, cyangwa se n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itigeze imusobanuraho mu buryo burambuye. Bamwe mu bamenyi batandukanye bavuga yuko igisekuru cya dhulkif alayhi salatu wassalam, aho benshi bamwitira cyangwa se babona yuko ari umwe mu bana ba Ayyuba alayhi salatu wassalam, ariko nanone abandi bakavuga yuko nintumwa Allah subhanahu wa ta'ala yaje nyuma ya Ilyasa. Ibi nabyo turaza kubivuga dushingiye ku mvugo z'abamenyi batandukanye uko babivuzeho, ariko nanone ibi ntabwo byigeze bivugwa muri Quran cyangwa se intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ntabwo yigeze ibisobanura. Bityo rero iyo bivuzwe muri ubu buryo ntabwo tubasha kubyanga cyangwa se kubihakana, ariko nanone ntabwo tubyemeza, ahubwo icyo twemeza tudashidikanywaho ni icyavuzwe na Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'intumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah muri Quran aratubwira ati tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Kugira ngo rero abayisilamu itazajya bitubera n'ikibazo, Allah subhanahu wa ta'ala icyo kibazo yaduhaye igisubizo cyacyo, aravuga ati tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, izo ni intumwa cyangwa se uwo ni umubare uhagije w'intumwa twagiye tukubwiraho Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ariko nanone izo ntumwa tuzirutisha cyangwa se tuzitonesha zo ubwazo hagati yazo, cyangwa se bamwe tubaha ibyiza birusha iby'abandi cyangwa se abandi tubaha ibitangaza birusha iby'abandi. Mbese buri wese Allah subhanahu wa ta'ala agiye amugenera inema ze ndetse n'ubutoni bwe bugiye butandukana n'ubwa mugenzi we. Allah arakomeza akavuga ati minhum man qasasna alayk, muri izo ntumwa zose twagiye tukubwira hari intumwa twaguhaye amateka yayo mu buryo burambuye ndetse tuguha n'amateka yazo. Wa minhum man lam naqsus alayk, ariko nanone muri izo ntumwa hari izindi tutigeze tuguha amateka yazo mu buryo burambuye. Ibyo Allah avuga ni nabyo natwe tuvuga tutongereho cyangwa se tutagabanyije. Limadha sumiya dhulkif bihadha al-ism, ni kubera iki rero uyu mugabo twasanze yuko atigeze cyangwa se izina rye nyaryo atari dhulkif, aho bamwe bamwita Bishra abandi bakamwita Hizqil cyangwa se Ezekiel, ndetse ni kuki rero Allah subhanahu wa ta'ala amwise dhulkif? Hari imvugo nyinshi z'abamenyi zitandukanye, aho bamwe muri bo baravuga bati mu gihe cye cyangwa se mu bantu be hariho umwami, nk'uko twabigaragaje yuko hari igihe cyo hambere hari abami bicaga intumwa n'abahanuzi zitandukanye batandukanye kugira ngo bataza kubabuza bya bindi bakora cyangwa se bataza kubabuza ibyaha n'amakosa bakora. Ibi rero byabaye no kuri uyu mugabo dhulkif, aho mu gihe cye hariho umwami wishe intumwa nyinshi ndetse zimwe muri zo zirahunga zihungira k'uyu mugabo dhulkif. Biba ngombwa yuko dhulkif azifata mbese abana nazo azikemurira ibibazo byazo kugeza ubwo zabashije kwerekera ahatunganye ahafite umutekano. Bityo rero bamwita dhulkif, ni umunyamahirwe yo kuba yaragize amahirwe yo kwakira abantu ndetse anabafata neza anabakiza ibibazo n'ibyago n'amakuba bari bahuye nabyo. Iyi ni imvugo rero y'abamenyi bamwe aho basobanura inkomoko y'iri zina dhulkif. ariko nanone abandi bakavuga bati innahu kana rajulun salih wa kana yusalli fil yawmi 100 marra falamma mata kaffalahu wa khalafahu wa tabi'ahu hadha ar-rajul fabidhalika yusamma bihadha al-ism
ala wa huwa dhulkifl. Abandi bakavuga bati kera nanone hari hariho umuhanuzi cyangwa se intumwa wakoraga amasengesho cyangwa se yasengaga Allah subhanahu wa ta'ala bibura ku munsi inshuro ijana, agiye gupfa asaba cyangwa se ategura umwana uzamusimbura muri ibyo bikorwa byiza. Ayi nayo mpamvu rero uyu mwana nawe nta wundi wateguwe ni uwitwa Dhulkifl, umunyamahirwe bitewe yuko yafashwe ategurwa kuzaba umusigire w'intumwa ndetse n'umugabo wakuraga ibikorwa byiza. Ariko nanone abantu ba gatatu baravuga bati annahu awha Allahu ila nabiyyi min bani Israil qad dana ajala. Baravuga bati ariko nanone igice cya gatatu ni igihe Allah subhanahu wa ta'ala yahaye wahyi imwe mu ntumwa y'abanyayisiraheli, mu gihe iyo ntumwa yari igeze igihe cyayo cyo gutabaruka, Allah subhanahu wa ta'ala amutegeka yuko ayu'rida mulkahu ala rajulin yatahaqqaqu fihi thalathatu umur, yuko ashaka umuntu asigira ubutumwa bwe, ashaka umuntu asigira bwa buhanuzi bwe, ariko uwo muntu akaba agomba kuba afite ibintu bitatu by'ingenzi. Mbese aba agomba gushaka umwana, umusore uzamubera umusigire, uzamusimbura kuri ka kazi ke k'ubutumwa ndetse n'ubuhanuzi, ariko uwo musore akaba agomba kuba yujuje ibintu bitatu tugiye kuganiraho mu kanya. Baravuga bati ayasuma nahara la yaftur, uwo muntu aba agomba kuba azaba ari umuntu ugaragaraho cyangwa se uhora usiba, ukora ibada yo gusiba amanywa buri munsi atarya n'umunsi n'umwe. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala ibi ntabwo ari ibintu byoroshye, aho twebwe abayisilamu gusa Allah subhanahu wa ta'ala adushyiriyeho igisibo cy'itegeko cy'iminsi 30 gusa. Tekereza iyo Allah subhanahu wa ta'ala iyo yari kuduha igisibo cy'umwaka muzima dusiba buri munsi, abenshi muri twebwe ntitwari kubishobora, cyane yuko n'iminsi 30 Allah aduhaye hari benshi babona yuko ari iminsi myinshi kandi iminsi igoye, kubera yuko gusiba ni ikintu gikomeye Allah subhanahu wa ta'ala yishimira. Aho inwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira kugisiba, aravuga ati kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allah aratubwira muri hadith aravuga ati ibikorwa byose mwene Adama akora nibye cyangwa se ibihembo bye ashobora kuba bizi, ndetse n'ibihembo bye byagiye bigenwa, ibikorwa byose bya mwene Adamu byose nibye usibye igisibo. As-sawm li, Allah aratubwira ati igisibo ni icyanjye njyenyine, wa ana ajzi bihi, ni nanjye uzi uburyo mpemba wa wundi wasibye. Rero kugira ngo hazabashe kuboneka umwana uzasimbura iyo ntumwa, ayasuma nahara la yaftur, abagomba rero kuba azarangwa no gusiba amanywa igihe cyose adasimburuka cyangwa se atica umunsi n'umwe. Icya kabiri ayaquma al-layla la yaftur, abagomba nanone kujya ahora ahagarara nijoro akora amasengesho y'ijoro atakambira Allah subhanahu wa ta'ala igihe abandi bose baryamye, ntazacikanwe nijoro na rimwe adakoze amasengesho. Ibi rero ntabwo ari ibintu byoroshye, bisaba kwihangana, nk'uko twabonye ko Allah subhanahu wa ta'ala kumushyira mu mubare w'abihangana, nuko ibingibi byose ntabwo ari buri wese ubasha kubikora, ahubwo bikorwa na bake babandi bihanganira imvune n'ibibazo bashobora guhura nabyo muri ibyo bikorwa byose byiza. Allah subhanahu wa ta'ala arabwira inwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aho amwereka ibyiza byo gusenga no guhagarara amajoro, aramubwira ati qumil layla illa qalila, juhagarara amajoro usenga utakambira Allah subhanahu wa ta'ala byibura uruhukeho igihe gito. Ni nayo mpamvu ku munsi w'imperuka abemera mana mu gihe Allah subhanahu wa ta'ala azajya azaba arimo kubagabira ijuru, abenshi tuzatungurwa cyangwa se abenshi bazatungurwa no kubona hari itsinda ry'abantu batarimo guhura n'ibibazo cyangwa se n'ububabare bwo ku munsi w'imperuka. Allah azasubiza avuga ati kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, abo bantu mubona ni bake muri benshi mu gihe bari ku isi bahagararaga amajoro bagasenga bakanatakambira Allah subhanahu wa ta'ala, wabil ashari hum yastaghfirun, ariko nanone abo bantu uzasanga ku manywa nanone ari abasaba Allah subhanahu wa ta'ala imbabazi kenshi. Bityo rero gusenga nijoro, gukora amasengesho y'ijoro ni ibikorwa byiza bishimisha Allah subhanahu wa ta'ala, ariko bidakorwa n'uwari wese, bisaba kwihangana. Icya gatatu an yahkuma bayna an-nasi bil adli wala yaghdab, icya gatatu umusore agomba kurangwa nacyo nuko agomba kujya acimanza nakemura ibibazo by'abantu, yunga abantu, akemura ibibangamira abantu, akanabikora ashyize
mukuri ndetse atagize uwo abogamye cyangwa se ahabogamiye ariko nanone akabikora atafite umujinya bitewe yuko gukorana n'abantu imibanire n'abantu guca imanza mu bantu ntabwo ari ibintu byoroshye bagaragara ba Allah subhanahu wa ta'ala bisaba umuntu ufite umutima ukomeye unafite umutima utuje ufite ubwonko butuje bitewe yuko hari igihe ushobora guca imanza ugasanga ahubwo uzicya ni wowe ubabaye cyangwa se birangiye ari wowe urakaye bitewe n'ibibazo bidakemuka hagati yabo urimo kugerageza gukemurira imanza niyo mpamvu uyu muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratugaragariza wa wundi ushobora kuba wakora ibintu by'abantu akabitunganya agaca imanza z'abantu akazitunganya aratubwira ati sab'atun yudhilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh abantu b'amoko arindwi ku munsi w'imperuka bazaba bari mu gicucu cya Allah subhanahu wa ta'ala igihe nta kindi gicucu kizaba kiriho usibye icyo gicucu cya Allah subhanahu wa ta'ala cyonyine intumwa muhammad sallallahu alayhi wa sallam umuntu wa mbere yabanje kuvuga yavuze ati imamun adilun ni wa muyobozi ushyira mu gaciro umuyobozi utabogama umuyobozi w'umunyakuri ni nayo mpamvu rero ibi byose ntabwo ari ibintu byoroshye bisaba kwihanganira imvune n'ingorane z'abantu ndetse rimwe na rimwe no kumvisha abantu ibiri ukuri ugasanga abantu ntabwo babyumva ibi rero kugira ngo ubashe gukora kano kazi ugakore neza nuko rero uba ugomba kurangwa no kwihangana kuyobora abagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ari ikintu cyoroshye abenshi tubona abayobozi bacu tukabasuzugura tukabanena tukabatuka tukabona yuko inshingano zabo rimwe na rimwe batazikora mu buryo butunganye ariko bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala aka ntabwo ari akazi koroshye nanarushaho kugira inama abari mu nzego zose zifata imyanzuro yuko barushaho gutinya Allah subhanahu wa ta'ala bakamenya yuko izo cyangwa se iyo nayo ni indagizo Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye bagomba kwitwaramo neza ndetse bakamenya yuko bazanayibazwa imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu rero uyu mugabo ibintu bitatu rero uwo iyo ntumwa mu gihe cy'abanyayisiraeli yashatse uwo ashobora kuba yasigira ubutumwa cyangwa se ako kazi ko guhamagarira abantu kwa Allah subhanahu wa ta'ala cyane yuko ari akazi k'icyubahiro ariko nanone mu gihe yatangazaga cyangwa se yabaga arimo gushaka uwo uzamusimbura yabuze abantu cyangwa se nta wigeze witangura ngo uvuge ati ibyo nabikora cyangwa se izo ngingo eshatu nshobora kuzubahiriza usibye umusore umwe wari ukiri muto niwe wazamura urutoki aravuga ati njyewe ibyo bintu bitatu nshobora kuba nabikora uwo mugabo rero tubwirwa yuko nta wundi ni Dhulkifl ari nawe waje kuba umusigire cyangwa se abamenyi batafsiri basobanura yuko niwe waje kuba umusigire cyangwa se waje gufata ubwo butumwa bakanavuga yuko icyo gihe cyari mu gihe cya Yunus alayhi assalatu wassalam aha rero niwe havuye izina Dhulkifl cyangwa se nyiri mahirwe ndetse nyirigeno wagenewe igeno runaka cyangwa se igeno ryiza bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala gushyirwa mu itsinda ry'abagira ukwihangana cyangwa se ry'abihangana ntabwo ari ikintu cyoroshye kubera yuko umwe mu basizi yaravuze ati man lam yarkabu al masa'ib lam yanal al ragha'ib umwe mu basizi yaravuze ati utarahura n'ibimukomereye ngo abyihanganire ngo arwane nabyo ashake inzira yose yava muri ibyo bibazo akoresheje ukwihangana lam yanal ar-ragha'ib ntabwo ashobora na rimwe kuba yagera ku cyo yifuza kugeraho atabanje kugira ukwihangana cyangwa se kwihanganira imvune n'ibibazo ashobora kuba yahura nabyo ni nayo mpamvu Imam Shafi'i nawe iyo bigeze mu kwihangana cyangwa se mu gutanga urugero rw'uburyo abantu bagomba kwihangana we yabishyize mu buryo bwo gushaka ubumenyi aravuga ati lan tanala al-ilma illa bi sittatin aravuga ati ntabwo ushobora kuba wagera ku bumenyi cyangwa se waba umumenyi cyangwa se ukagira ibyo wiga unasobanukirwa keretse ubashije kuba cyangwa se kugira cyangwa se guca muri izi nzira esheshatu unabbi'uka an tafsiliha bi bayanin izo nzira esheshatu ndibuze kuzisobanura mu buryo burambuye aratubwira ati harimo zaka harimo kugira ubwenge ntabwo ushobora kuba wabasha kugera ku bumenyi umutwe wawe ubwawo udakora neza uba ugomba rero kugira ubwenge
aravuga ati hirsun, uba ugomba kugira ubushake, ntacyo ushobora kuba wageraho utagifitiyeho ubushake. Aravuga ati wajtihadun, uba ugomba guhangana no kurwana kugira ngo ubashe kugera ku cyo wifuza. Aravuga ati suhbatu muallim, uba ugomba nanone kuba inshuti na mwarimu, cyangwa se ubumenyi ntabwo wabubona utari hafi ya mwarimu. Aravuga ati buluga, uba ugomba kuba umaze kuba macuwa, cyangwa se ubwonko bwawe bumaze gukura ku buryo ushobora kuba watandukanya ikintu kiriya cyangwa se ibyo wigishwa ushobora kuba wabisobanukirwa. Baravuga ati yitulu zaman, ariko nanone biba bigomba kugufata igihe, ntabwo ubumenyi ubona ku munsi umwe, ahubwo ubumenyi kugira ngo ubugereho bigusaba igihe, kandi ibi byose kugira ngo ubashe kubigeraho bisaba ukwihangana. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, aya cyangwa se iyi ni incamake yamateka yuyu mugabo Dhulkif, ndetse akaba intumwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutigeze cyangwa se Allah subhanahu wa ta'ala atigeze abona atanga ibisobanuro cyangwa se amateka ye mu buryo burambuye. Akaba rero uyu mugabo yarapfuye afite imyaka 75, nanone akaba yarapfiriye mu gihugu cya Syria nk'uko abamenyi b'amateka bagenda babidusobanurira. Aha rero yari yo amateka y'umugabo Dhulkif. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.